Reba ukuntu ubundi ngende nigera cyane, njya kuri stage nkashumika iyo byana bibasha, urabona. Cyakora kubitaho ndakwemera, bro. Ahubwo wowe. Fata ikindi giti ko byose byabaye kimwe. Amajwi ambanye urusobe. Ariko se finale nzayirebera? Ikigo kirimo. Finale se gufana umupira ngaho da, oya se. Reba umukobwa. Ubu finale hazaba hakinnye iki? Azakina, mureke mbibabwire. Icyo cyo nuko Ikibazo atabisobanutse. cyo nuko nzi ko Messi azakina. Life in high school niho ubuzima bwatangiriye, aho icyizere cyari kiri cyose. Nyine urambwira iki? Kanya se murasoje? Twari utuntu tw'uduhiro ngo iki ngiki. Fata ikindi giti. Tubanje kubasuhuza hano kuri Kiss FM. Dufite umutumirwa hano ufite ikibazo, tugiye kuganira ku kibazo cy'umukobwa yahuye nacyo mu buzima bwe. Ubwo tubanza tumwakire kugira ngo twumve ikibazo, noneho tuze kwakira abari buze guhamagara kuri Kiss FM. Kiss FM, allo? Allo, Kiss FM? Ego, turakumva neza cyane. Watangiye utwibwira amazina yawe? Nitwa Clarisse, nkaba mfite ikibazo. Clarisse, ufite ikihe kibazo? Nakundanye n'umuhungu tumaranye ukwezi, tumaranye ukwezi nkajya amubwira ngo tujye kwiyereka mu rugo tubane, akambwira ati uretse. Noneho haje kubaho amerinda, nongeye kumuhamagara nsanga phone ye ntikiriho, naho yabaga yarimutse. None nimungire inama, nkore iki kandi ko numva nkimukunda? Mungire inama. Ndizera ko ikibazo cyumvikanye. Umukobwa yatewe inda n'umuhungu bakundana, none nyuma yaho yanze kumwitaba. Reka twumve ibibazo, twumve ibisubizo. Kiss FM, allo? Ego, turakumva neza cyane. Watangiye utwibwira? Amazina yanjye nitwa Mutoni. Mutoni, ikibazo wacyumvishe neza cyane? Nacyumvise. Tugira inama rero. Uwo mukobwa rero, inama namugira, niyicara atuze. Niba umuhungu adashaka kumwumva, niyicara atuze, arere uwo mwana neza. Ntabwo kubyara ari igisebo, urumva? Niyicara amurere atuze rwose, azabona ubufasha kandi si we wa mbere, si nawe wa nyuma. Murakoze. Mutoni aratubwiye ngo niyicare atuze, ntabwo ari we wa mbere, nta nubwo ari we wa nyuma. Ese buriya nibyo ra? Washyigikira ko nubwo yaba atari wowe wa mbere cyangwa wowe wa nyuma wakemera guhura n'icyo kibazo? Reka dukomeze twumve ese ibisubizo byanyu ni ibihe ku kibazo babajije. Kiss FM, allo? Allo? Ego, turakumva neza cyane. Watangiye utwibwira? Banyita Bobo. Ego Bobo. Mberere Nyamasheke. I Nyamasheke mumeze mute, Bobo? Tumeze neza. Ikibazo wacyumvishe neza cyane? Nacyumvishe kabisa. Ngaho tugira inama. Umukobwa rero muramutse mubonye ni ikijuju, nimba yarabyandaritse, barabikoze, yarabwiye. Kiss FM, allo? Watangiye utwibwira? Nitwa Franka, mmerereye Nyaruguru. Ego. Nshaka kumugira inama. Franka, i Nyaruguru mumeze mute? Tumeze neza. Ego, ikibazo wacyumvishe neza cyane? Ikibazo nacyumvishe neza. Watugira iyihe nama ku mukobwa watewe inda kandi umuhungu wayimuteye akaba yaramwihakanye? Ikintu inama namugira ni uko yakemera nyine, akirengera ingaruka zose nyine, akarera umwana, ko ntawamenya icyo ejo uwo mwana yavamo nyine. Urakoze cyane. Aravuze ngo ntago wamenya icyo uwo mwana azavamo, kandi nibyo koko, ntago inama nziza ari iyo kuba wakuramo inda cyangwa se ari ibindi wakorera umwana, ko umwana ntago wamenya icyo azavamo. Ndizera ko ikibazo mwacyumvishije ndetse n'ibisubizo byagiye bitangwa. Ubwo ngubwo umukobwa araza gufata neza umwanzuro ari buze kuba yagira mu buzima bwe, ariko ntago nibaza ko umuhungu nawe ahari arabitekerezaho, ndibaza ashobora no kuba ari kumwumva. Reka twakire ibindi bisubizo bya nyuma. Turakira abantu babiri. Kiss FM, allo? Allo? Ego, watangiye utwibwira? Uraho neza? Suwe, nitwa Korodina. Ego Korodine, uherereye he? Mbona ubwa mbere mbafatishije, ndishimye, ndishimye. Ego, noneho turakumva. Nitwa Korodina. Ego. Mpereye Gicumbi, nanjye nashaka kugira inama uwo mukobwa. Ego Korodina, ikibazo umukobwa afite wacyumvishe? Wamugiriye inama, Claudine? Inama rero namugira ni ukwiha. Akihangana akanywa amazi bigashira. Umva Antoine, ni ukuri ndabakunda, ndabakunda, ndabakunda cyane. Turagukunda cyane natwe, Claudine. Urakoze guhamagara kuri Kiss FM. Yego, urakoze cyane. Claudine aravuze ngo nanywe amazi birashira. Murakoze cyane. Turakira undi muntu umwe. Kiss FM, allo? Allo ye. Allo. Antoine. Watangiye utwibwira amazina yawe n'aho uherereye? Nitwa Angelique. Angelique, uherereye he? Abereye Nyaruguru. Nyaruguru mumeze mute? Meze neza cyane, akavura kameze nabi. Ikibazo umukobwa afite wacyumvishe? Nacyumvishe. Wamugiriye inama? Nyine namubwira akihangana, akemera kubyara uwo mwana, kuko ntawamenya da, ntawamenya. Yego, urakoze cyane. Ahangaha ni kuri Kiss FM, tumaze kumva ikibazo ndetse n'ibisubizo byabyo.